kuba bisi utayibona hari gihe twagiye gukina ku Gisenyi nka kabiri utayibona imodoka yo kubidahari ntabwo biba ari ikibazo ejo cyangwa ejo bundi ushobora kongera ukayibona ntabwo ari ikibazo kabisa gusa icyo nakubwira cyo nuko Juvenal ni umuyovu ukunda Kiyovu wakoreye Kiyovu n'ubuzagwa kongera gukorera Kiyovu kuko dusebye azaba yasebye niba dutsinze gutya nzi neza ko nawe araza kurya araza kunywa yumve yishimye ariko none ahangaha birashoboka ko abahari bashobora gukora ibirenze ibyo Juvenal yakoze gusa kugeza none ahangaha umuntu wavuze ngo harabashobora kuba barakundaga Juvenal nanjye ndi mu bamukunda kurenza n'abandi ngira ngo ikipe kwiva kuba uyu munsi iri mu buyobozi bwa association baranabivuze n'iby'agateganyo abantu barakiga kureba kuko byari byaracanze baba bayovu baba batari abayovu company sinza association twinjiye mu mushinga ariko bigaragara ko abantu batari bawusobanukirwa neza company rero ntawayikuraho uyu munsi abari bari muri company n'ubundi n'abanyamuryango ba Kiyovu Sport kuba rero iri muri association navuga rwose ngo nta byacitse yabaye ahubwo nuko abantu batunguwe bakibaza bati se wende wari yoboye company ubu none ahangaha ari hehe n'umumambure wa Kiyovu Sport yabaye president wa Kiyovu Sport ibi byose mubona bagomba kubigiramo uruhare nk'umwe mu bantu bakunda amanota atatu ngira ngo emete ngira ngo hari umukino utari woroshye igitego kimwe kubusa atangire ko umukino imba mutima nk'abayovu nakugira ko n'umukino udushimishije cyane n'umukino n'amanota twari dukumbuye tumaze igihe dukina tunganya dutsindwa dutsinda noneho by'umwihariko twatsinzwe ibitego byinshi n'umukino dukinye ikipe ya Kiyovu Sport itari iri mu bihe byiza tumaze igihe abantu bose barabizi ntabwo ari ibanga ibihe byacu atari byiza kimwe rero mu bigarura ikipe mu kibuga kimwe mu bigarura abafana ku kibuga birumvikana buryanire zifite za match iyi match rero uburyo igenze ubushake abakinnyi bagaragaje urebye uburyo nubwo imvura yaguye mu masaha atari meza ariko umuntu yashimira abakunzi ba Kiyovu Sport baje ndetse n'abandi batari aba Kiyovu bake bari baje gutera inkunga cyangwa kwirebera umupira ariko nakubwira yuko abakunzi ba Kiyovu Sport bazi kwizihirwa agahinda rero bari bafite kongeraho iyi imvura navuga ngo bari bake ugereranyije n'abakwiye kuba bari hano ariko nongera kukubwira yuko nibura nimwe muri match yongera kumotiva abantu gushyira imbaraga hamwe guhuza umutungo kugira ngo ikipe birumvikana abakinnyi tubavane mu makrize baba bafite nkakubwira ko rero uko byagenda kose iduhaye inzira nziza ituma turushaho gutegura cyangwa se gukomeza shampiyona ni intego twari twihaye ko guhera kuri uyu mukino twe tubara ko ariko tugitangira shampiyona ekipe ya Gorilla yakane no mukino yifuza cyane kubatsinda abenshi bakavuga bati ikipe ya Gorilla ntabwo ari ekipe yakubiye kugira ngo na Kiyovu ariko ubona ko umukino ufite attention iri hejuru cyane mu mitegurire y'uno mukino ku ruhande rwanyu nk'aba bafana cyangwa se ku ruhande rw'abakunzi ikipe ya Kiyovu Sport ndetse n'iby'umwihariko no muri no muyobozi n'urakenshi akenshi burimo yari match yari yataguye gute nakubwira ko ikipe ya Gorilla ni ikipe nimwe mu mayikipe navuga ngo mashya ariko uhereye ku buyobozi bwayo ukareba uburyo yitegura uburyo imikino yayo igenda nakubwira ko ari ikipe imeze neza nta kipe nimwe nkuru ya hano muri shampiyona yo mu Rwanda itaratsinda ntayo bivuga ngo rero ngo ni ikipe igihe cyose uje gukina nayo ubuze kuje gukina n'ikipe nkuru navuga ngo ni ikipe nkuru kubera ko nyirayazi umupira mudahiranwa umupira abana be bazi umupira kugeza ku mudamu we n'abantu baje mu mupira ariko bazi ibyo baje gukora ikipe rero yari yose igiye gukina na Gorilla sinkubeshyuza ufite ubwoba si wowe urota umukino urangiye ntabwo bavuga ngo ni umukino watworoheye gusa ngo icyo umuntu yashima abakinnyi b'ikipe ya Kiyovu Sport bamaze igihe batari mu bihe byiza ariko uyu munsi bakaba bagaragaje ubushake ndetse n'Imana iza kubibafashamo babasha kwegukana amanota atatu ngira ngo ikipe kwiva kuba uyu munsi iri mu buyobozi bwa association baranabivuze n'iby'agateganyo abantu barakiga kureba kuko byari byaracanze baba abayovu baba batari abayovu company sinza association twinjiye mu mushinga ariko bigaragara ko abantu batari bawusobanukirwa neza company rero ntawayikuraho uyu munsi abari bari muri company n'ubundi n'abanyamuryango ba Kiyovu Sport kuba rero iri muri association navuga rwose ngo nta byacitse yabaye ahubwo nuko abantu batunguwe bakibaza bati se wende wari yoboye kampani ubu none ahangaha ari hehe n'umumambure wa Kiyovu Sport yabaye president wa Kiyovu Sport ibi byose mubona bagomba kubigiramo uruhare nk'umwe mu bantu bakunda amanota atatu bababazwa no kuyatakaza hanyuma se kubona noneho rw'abantu babiri bakumana avuga ati ikipe ya Kiyovu Sport nyamunekije kuba irimo umwuka mubi bituma wenda avuga ati bwo Juvenal ashobora kuba yagiye ku ruhande bizateza crise nta nini cyane ku ruhande rwa ekipe kuko banakubwira ati ikipe ya Kiyovu Sport akenshi akenshi iyo yazaga n'umuntu yazaga mu modoka ya bisi yayo esiyo bisi nayo akavuga ati ejo ndi yabuze n'uburyo bwo kuba bagura esanse avuga ati ibwo Juvenal yagiye ku ruhande ekipe ya Kiyovu Sport ahora nihungabana oya ibyo bintu byo rega by'abantu bavuga ngo yagiye ku ruhande nabyo nibyo nakubwiye ngo Kiyovu Sport yigeze kugira ikibazo cy'impande ebyiri
hari uruhande rwa Rumanyika n'uruhande rwa Kadafi yavuze ikibazo nk'ikira abantu bibwira kwenda bya bihe bigarutse ntabwo ariko bimeze tuzashaka kumwenya tubiganireho neza cyane cyane ko nabanyiru ubwite barahari wenda umunsi Juvenal azemera kubavugisha azabwira ko nta kibazo afite ibi byose byakozwe ku bwumvikane bw'abayobozi ba Kiyovu Sport kuba BC utayibona hari gihe twagiye gukina ku Gisenyi nka kabiri utayibona imodoka yo kubidahari ntabwo biba ari ikibazo ejo cyangwa ejo bundi ushobora kongera ukayibona ntabwo ari ikibazo kabisa gusa icyo nakubwira cyo nuko Juvenal ni umuyovu ukunda Kiyovu wakoreye Kiyovu n'ubusabwa kongera gukorera Kiyovu kuko dusebye azaba yasebye niba dutsinze gutya nzi neza ko nawe araza kurya araza kunywa yumve yishimye ikibazo cyane cyo kiriho nta bafana wenda kuko akenshi wo bubana nabo nta bafana ushoboka bakundaga Juvenal cyane ndetse n'abakunda General ndetse by'umwihariko na ekipe ariko atende mwe bakagira uruhande rumwe iyo hajemo umufana gukunda umuyobozi uwo ari we wese buryo uba watannye umuntu akomba gukunda Kiyovu hanyuma uwo bakweretse ko ari umuyobozi ukamuyoboka kandi ukamwubaha igihe rero adahari ashobora kuboneka undi muntu uza akamusimbura agakora byiza kumurusha cyangwa se bikajya munsi niyo mpamvu habaho inteko rusange kugira ngo barebe ubuzima bwa ekipe be bashyiraho abandi bayobozi igihe bibaye ngombwa ariko none aha ngaha birashoboka ko abahari bashobora gukora ibirenze ibyo Juvenal yakoze gusa kugeza none aha ngaha umuntu wavuze ngo hari abashobora kuba barakundaga Juvenal nanjye ndi muba mukunda kurenza n'abandi nk'umuntu wakoranye nawe ndi muba mukunda nk'umuntu yeretse ibintu byinshi ndi no mu bantu bazakomeza kumwubaha no kumuba hafi nk'umwe mu bayobozi dufite kandi batuyoboye neza ariko umukunzi wa Kiyovu Sport akwiye kubareba Kiyovu ubwitange wabonye bw'aba bakinnyi nabyo bahagira umukinnyi uza kuvuga ati aba bariho si bo banguze sindi bukinnyi ikipe ntabwo yabiriho abafana rero barasaba kuba nk'uko abakinnyi bameze igihe cyose hari match umukinnyi azaza akina igihe cyose hari match ya Kiyovu umufana rero akwiye kuza akayireba kubera ko abayoboraga Kiyovu Sport ejo cyangwa n'ejo bundi ashobora kongera bakabona akayumba yayoboye seze ebyiri mu bihe bitandukanye umutoza ashobora kuza kasa yatoje Kiyovu seze bigire mu bihe bitandukanye ni ukuvuga ngo rero niba turi abasportif tugomba kugira mu mutwe horoshye ku buryo igihe habaye impinduka abantu bayakira ariko buri muntu agafunga izamurya urakoze cyane murakoze namwe ewanta Thank you.